abandi ntabwo dushobora kubesha iki Imana tutagiye kwa muganga Imana ni Imana yuri indege kandi no kwa muganga kenda ari masitani kandi turifuza Imana ishobora byose ndashimira ko tubana ijambo ryawe kuri tubera umuyobozi. None mwami wacu ugiye kuvugana natwe mu ijambo ryawe, ni rukuru kandi ni rigari. Tuzamwe imbere yawe no gusenga imitima yacu ibetere nziza yo kuryumva. Imbuto ibibwa muri twe yera imbuto nyinshi kandi nugiye kuri bararirimba, abana bararirimba
babarenza ahitaga abana bararengerwa, umugabo n'umugore bose bararengerwa, inkuru irangira aho ngaho. Uyu mwanditsi wabyandikaga niyo Mwicu yarapfuye mu minsi yashize, kandi yarafite itorero rinini rya mbere ku isi rifite abantu benshi. Yaravuze, yarafite umuhungu witwa Fisto, aravuga ngo njya ndeba umuhungu wanjye nkibaza iyo biba ari njyewe muri ako kanya niba ntari kwihakana Yesu. Ariko aravuga ngo abantu benshi bari bashungereye, barebye ibibaye, nyuma baza gukizwa. Ndashaka kuvuga icyanyuma, ariko reka mbabwire, hari ikiguzi. Wenda wowe ntabwo bazakujugunya mu itanura ry'umuriro. Benyibukije indi nkuru y'umusirikare umwe w'umuromani bari bahuruje, baramubwira bati ngwino dufashe abakristo batunaniye. Hanyuma ngo bamujyana muri stade, ariko ngo yicaye bari kurebera uko inyamaswa zirimo kuvunagura abakristo. Ngo hari abakobwa bamwe ngo intare ziba ziraje barazishumuye aho zari zizirikiye, ngo barangije ngo bahuze ibiganza, ngo batangira gutera indirimbo mu mbongo, mu kanya turaba turi kumwe nawe, ngo ziraza zirabashwanya gusa. Hanyuma atashye bamuzaniye ibiryo yajya gukozamo ikiyiko, y'amajwi akaza, y'amashusho akaza, birangira atangiye gukora ubushakashatsi, birangira abaye umwe muri abo ngabo. Waje ahawe misiyo yo guhiga abakristo, nawe byaje kurangira ashaka kurokora akana kamuhuje n'abakristo, nawe birangira yishwe. Hari ikiguzi, hari ikiguzi. Ushobora kwemera n'akazu kakareka, ushobora kwemera n'umuryango ukakujugunya, ariko ukagumana na Yesu akawuwambere muri wowe. Icyanyuma nshaka kuvuga ni kiriya twatangiriyeho, no guhindurira abandi kuba abigishwa, sibyo? Asabe Fede Nambuke ngo ndimo ngana ku musozo. Hariho uburyo bubiri, hari uburyo bita bwo guteranya n'uburyo bwo gukuba, multiplication and addition. Duhamagarirwa icya mbere nuko ngomba kubaza nkahinduka umwigishwa. Ntabwo umuntu yaba umwigishwa adakijijwe. Hanyuma nyuma yabyo nakoze kuza, sibyo se? Amen. Senior pastor turimo tuvugana nijoro, ambaza korali irahagera ryari. Numvaga bari buze, nubwo batayimutebo nari ngifite kuva hariya mu majyepfo, bura baragera inama yenda turabana muri concert cyangwa arasanga twenda gusoza. Mbajije ebe atereka da saa 2 zirajya kugera baje. Imana ishimwe. Uyu mwuka wivuga butumwa wo kutihererana, mumbwira umuntu wari kugira urukiko akavunga urukiko rwa covid akabyihererana, bamumenye sinzi aho bari kumufungira n'ifunguzo bakazishuka, sibyo? Ariko twebwe dufite ubutumwa, dufite urukingo rw'ibyaha, ko nta rindi zina twahawe gukirizwamo keretse irya Yesu mu isi no mu ijuru, nta rindi. Ariko turabyihererana, ukumva ufite ipfunwe ryo kubivuga, ariko wabona akantu gatambutse kuri WhatsApp kandi k'umuntu uri kwigira gutya ugahita ugasharinga blage gusa. Ariko kuvuga ibya Yesu ukohereza akaverse kamwe ukakoherereza inshuti, ukumva ufite ipfunwe ryo kubikora. Abigishwa cyangwa turabafana. Rero iyo umwigishwa ntabwo bigarukira uyu ndamufata nkamufasha ntabatizwe ngo bigarukire ahangaha, ahubwo nkamufasha nawe kujya guhindurira abandi kuri Yesu, nkamufasha gukura, nkamukurikirana. Niba ari n'amafaranga atahakure nkayatanga, naza mu giterane sinze jyenyine, nkamusengera, nkamwigisha ijambo ry'Imana, nawe akagera ku rugero twembi tugenda, akazana undi nanjye nkazana undi, buri muntu muri abo nawe tukamufasha, nawe akagera ku rugero rwo kuba umwigishwa. None si tugende twenyine, ahubwo twese uko turi bane tukagenda. Ubu buryo bwo guteranya bukuza itorero
tugezeho ijambo yaduteguriye muri mwanya, hanyuma nasoza mugeraza ko yicaye yifuje ko twakira indirimbo ebyiri za korali Isezerano bakaza kudufasha babivuganyeho uburyo biraza gukorwa neza, hanyuma Imana ikomeze kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo. Yesu ishimwe cyane. Mwanya kuba mwese bari mu byanyu. Ntabwo dushaka kuvuga ibintu byinshi, ariko mu gusoza no kubashimira shaka baha umwe ushingiye kujya kubabwira ADEPR. Nk'uko mubibona hariya ashaka kubabwira ica ya ADEPR. Umunsi twasenga abayobozi n'abandi basoje kandi hari n'umutekano batandukanye. Twashyizeho umuyobozi wa SEF nawo twagaragaye hano muri SEF, ndetse namwe twagaragaye ahantu muri hirya no hino. Rero ibyo dukora byose by'itorero byo kuza kubiganisha muri ADEPR we want, ADEPR twifuza, bivuze ADEPR Kristo yifuza, bivuze ADEPR igihugu cyacu cyifuza, abanyetorero bifuza, n'abafatanyabikorwa batandukanye bifuza. Kandi nifuje gutuma mugira big picture mu gusoza. Hari igihe tugira ADEPR yatsi dusengeramo gusa nk'abantu b'ADEPR, ku bantu bo muri korali Isezerano, aba bantu bakunda cyane, aho aho umwanya wanjye ushoboka byose mu myaka mike ngo bazabayoboye byose turi kubona nabyenda mutabyegera. Rero nifuza ko ADEPR bakayisengera bayizi, bakabaho bayizi, bagatangira no kurota icyo bazakora ndetse tugatangira kubikora. ADEPR rero ni itorero ryatangiye muri 40, bivuze ko ni itorero rifite stories and experience. Ikindi ubu dufite amatorero 3,140 akorera aboneka mu duce dutandukanye mu bihugu bijyi, mu cyaro no muri remote areas, hahandi hadakuwe n'abantu benshi, kujya hahandi hatagerwa n'abantu benshi, usanga insengero za ADEPR. Ibyo tukabishimira Imana. Impamvu dushaka kubabwira, ariko uyu munsi ubona umuntu wagize ikibazo muri ADEPR ukajya ngo ADEPR n'ibibazo, imigisha myinshi y'ibyo dushimira Imana. Ifite indembo n'amaparuwase, ifite structure, kandi ifite abanyamuryango bamaze kugera hafi miliyoni 5. Noneho dusabira umugisha dusoza igice cya mbere. Muragira kujya hano n'uko tuhita tugenda station waraza kubabwira abakozi. Mugeje urusoze igice cya mbere, twifurize gukomeza kugira ibintu byiza mu bihe biza gukurikiraho. Mureke tunahe intashyo bashobora kuba bataza kubana natwe, ariko nubwo tuzagukomeza ari korali Isezerano, ari abayobozi ba SECO n'abashyitsi mwaje, kuko ngiye tutaza kubana, ngiye mbahaye intashyo uzadutangire ku itorero no ku bene data aho mwaturutse. Dawidi rero asoza Zaburi 28 niyo dusorejeho, dushyiraho imigire y'iyi ya kino gice. Arasoza avuga ngo 28 wa karindwi aravuga ngo uhoraho ni umunyembaraga, yisunze, ambera agahingira, mwiringira mbikuye ku mutima, arantabara, abyishimira cyane, nanjye mwiringira musingiza. Avuga ngo uhoraho ni umunyembaraga, abantu be bisunga, niwe buhungiro. Akirizamo umwami yimikisha amavuta,
uhoraho umusukiza ubwoko bwawe ubwo wagize umwihariko wawe uha umugisha ububere umushumba ujye uwukenura iteka ryose. Ndabifuriza ko mu gusoza uyu mwaka wa 2022 Uwiteka akomeza Yeah.
Biramira turapfuye duha amafaranga ntayo mfite bazamurira ibyuma ndi umuntu watangiye kumva ijwi ry'Imana ntarakizwa n'umupagani